Gusa yirinde ko ndakara, kuko ndamutse ndakaye. Kereka niba urakara akawubwira kabiri. Uraba utwihanganeho gakeya, ngira icyo nganira n'umwana gakeya. Nuko Karyunguri, uriya muntu turi kumwe wamumenye? Namumenye. Ni iki? Ni umwicanyi. None ko wamenye ko ari umwicanyi, wakoze iki wanuriwe? Ndi kumutota amagambo kugira ngo adakomeza kutumenyera. Nongera kumva ijambo riva mu kanwa kawe, urashaka kuba imfubyi? Oya. Uriya muntu turi kumwe ni umwicanyi. Sinshaka kongera kugira amagambo yawe numva ava mu kanwa kawe. Mbabara, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nshaka kubona amaraso muri iki gitondo. Twumvikane. Niba Uhoraho ari amahoro yawe, nibura Karyumva se sha, jya uza uganire na so. Uzamenya ute ibyo sogokuru yasize avuze utaganiriye na so? Mu biruhuko uba ugomba kuza tukaganira, wumvishe? Yego. Aha papa, uranyiteje, ngiye kukubaza. Baza mwana wanjye, nicyo nkuhamagariye. Ese papa, nukura wumva uzaba iki? Iki ni ikibazo ubaza so sha? Turangana wowe. Ese papa, urumva atari byo? Wumva uzaba iki? Wa mwana wajya ugabanya akamenyero. Icyo nashakaga kuba narakibaye, kandi icyo nashakaga kugeraho nakigezeho. Ese papa, ubukene nibwo wagezeho? Wa mwana we, narakuroze ingana gutyo ndi umukene? Aha ntaho dutaniye n'abana b'inzoka, ni ukutubyara tukirera. Ngo warireze sha? Uzi amabiswi yakugendeyeho, uzi ko 1000 cyose cyakugendeyeho? Aho utereye aha papa, 1000 cyonyine? Uzi ko uri mu bana banjye bariye amafaranga menshi, ariko ndi kwicuza yose wabaga wayakoreye wanuriwe. Ariko se ko utangiye gutukana papa? Si wowe untera umutima mubi se? Nizindukiye neza, ibyo ni byo bibazo wazindutse ushaka kumbaza? Aha papa, reka nkubaze akandi kabazo. Nk'ubu ndwaye bikaba ngombwa ko banjyana mu Buhinde, ubu wanjyanayo? Ndwana n'iki? Papa, ubu wandeka nkapfa? Urakeka yuko natwika miliyoni 15 ngo ngiye kukuvuza, nakureka ukagenda abantu? Papa, ukandeka nkapfa? Urabona nwitse miliyoni 15, abandi bana muvukana babaho gute? Nkuretse ukagenda, abandi bana muvukana bakabaho, urumva hari icyo bitwaye? Papa, nibyo nakubwiye ngo uranyanga. Ubundi se niki kizima ukora cyatuma nkukunda? Kuba njya ku ishuri utarinze kunkubita ngo ngeyo. Uranyigira se wanuriwe? Ujya ubireka. Ahubwo mbwira ikindi kibazo, icyo ngicyo cyashaje. Nese papa, ari ukugira ngo ngewe pfe cyangwa kaka pfe, hapfa nde? Wahuhuka da, mama akabaho. Reka nanjye nkubaze, kaka wawe yagize iki? Yarakubyaye. OK, nkunze yuko ubizi. Wowe umariye iki sibye kurya no kuntera muri toilette? Sha papa, hari ikintu mbonye ko unyanga pe, ariko hari umwanzuro ufashe: ngiye guhita niyahura. Ibyo se biracyankanga? Ukagenda da. Dore numvisha hari n'umuturanyi ngo yiyahuye, twabahamba mu cyobo kimwe aho kugira bacukure bibiri. Wakoze kumbaza ibibazo by'ubugoryi, ariko ubutaha nzagutimbura. Ahubwo reka dutegereze wa mukozi uzajya uturindira igipangu. Ariko umukomisiyoneri nahaye ikiraka cyo kudushakira umukozi uzajya uturindira igipangu yaramubuze, ko ataje ngo abimbwire? Reba igihe twicariye hano. Ariko ndabona aje. Injira kado. Peace kabisa. Okay. Ni igihe bari bohereje. Ni igihe bari bohereje bambwira ngo ku gipangu cya kane ngo murimo muratanga akazi. Ese shaka uje wirakaje, urabona we tuzashokana? Akazi se kugakora ni iminota. Nawe nizere yuko bizarangira. Kera cyane, ahubwo n'ubu nizere ko byatangiye. Komisiyoneri yakugezeho ryari ko atinze kutugeraho? Isaha ya saa 10 yabimbwiye ejo, nari nabuze imodoka ingeza. Karyongo, genda uzane intebe yicare. Ubu uri kumva akazi uyagatsindira? Yewe, nakoze henshi cyane, harenze 50 hose nkora akazi. Okay, uraza kubinyereka ko ndaguha ikizamini. Ko mbona witwaje ibikapu se nk'aho akazi wakabonye? Ariko nanjye nta gahunda afite yo kubura akazi. Kari njyewe ugatanga se nkakwima? Ngo nanjye nkakwima ubuzima. Ese papa, ko mbona umuntu azanye amahane? Nanjye ndabona uyu mukozi tutazashobokana. Byose ni ukufashanya, tuzagenda twumvikana gake gake. Ese iyo kayi wahugiyemo kuva kare yanditsemo ibiki? Zana turebe ibyanditsemo. None se hano ko bari kumbwira yuko wafunzweho burundu? Yarifunzwe nyine. Uzira iki? Ariko niki ko boss yifashe akambwira ngo ashaka ko tugirana ikiganiro, noneho tukaganira gake gake, ngenda ndakara gake gake, birangira muteye icyuma cyo mu mutima. Yabaye hose. Wa mwana waretse kwibara gusa, umuntu wamutera icyuma cyo mu mutima akabaho? None ko bagufunze burundu ukaba uri aha ngaha? Ubu tuvugana nje nurutse. Bivuze yuko aribwo ukiri kuza? Yego, ahubwo vuga gakeya abapolisi batavaho batwinjira. Njye ngize ubwoba. Nanjye mfite ubwoba kuko polisi zishobora kuza kunsanga hano. Ahubwo umwana ajya kuturebera ku gipangu y'uko hakinze. Kura iterabwoba aho ngaho sha. Cyangwa wagize ngo twe tujya dukangika? Uraza kunyihanganira rero, umwana ajya agira ikibazo cyo kugira amagambo menshi, kuko iyo agiye ku ishuri turinda kumushyira super glue ku munwa kugira ngo adasakuriza abandi bana. Gusa yirinde ko ndakara, kuko ndamutse ndakaye. Kereka niba urakara akawubwira kabiri. Uraba utwihanganiyeho gakeya, ngira icyo nganira n'umwana gakeya. Nuko Karyunguri, uriya muntu turi kumwe wamumenye? Namumenye. Ni iki? Ni umwicanyi. None ko wamenye ko ari umwicanyi, wakoze iki wanuriwe? Ndi kumutota amagambo kugira ngo adakomeza kutumenyera. Nongera kumva ijambo riva mu kanwa kawe. Urashaka kuba imfubyi? Oya. Uriya muntu turi kumwe ni umwicanyi. Sinshaka kongera kugira amagambo yawe numva ava mu kanwa kawe. Mbabara, ni ukuri kw'Imana, ntabwo nshaka kubona amaraso muri iki gitondo. Twumvikane. Uraza kwihangana, ni umwana yari agize akabazo ko kubwiherera. Oya, nta kibazo. Naho ubundi ibintu biraza kugenda neza. Oya, bigomba kugenda neza, ahubwo ngatangira akazi hakiri kare. Okay, ubwo igisigaye si ugusinyana amasezerano. Amasezerano y'iki? Y'ibisabwa n'akazi ngiye kuzaza nkora. Ninde wakaguhaye? Wallahi ndabona ngiye kubura umugabo uvuga neza nkasubira gereza. Papa, uzi ko mbonye atangiye no kwikora mu mifuka? Nari nibagiwe, sibyo? Wagira vuba tugasinya ayo masezerano, ugatangira akazi, igihe cyaducitse da. Ku bijyanye rero n'umushahara, ubusanzwe ni 100,000 ku kwezi. Aho nagiye nkora hose ni uko byari bimeze, kandi gatatu mu cyumweru ngomba kuzaza ndya inyama. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ku myambaro ho ni nk'ibisanzwe, kumpindurira imyenda n'inkweto buri cyumweru. Reka, ku kijyanye no kogaho ni ibisanzwe, ni ukoga amazi meza n'isabune ihumura muri dushe buri mu gitondo. Papa, iki kigabo wakirukanye. Uraza kwihangana, uyu mwana nta kabazo ajya agira k'umunwa, gusa nabikubwiye twakomeza nta kibazo. Icyumba cye nzaza ndaramo ni ibisanzwe, kigomba kuba cyesitayemo wifi. Uzi ko wagira ngo ni umukinnyi uvuye muri Real ugiye muri Paris Saint-Germain? Uzi ko na Cristiano Ronaldo ava muri Real Madrid agiye muri Al Nassr atigeze asinya ayo masezerano? None ubwo wabigenza ute kuri kurokora ubuzima bwawe? None ngiye kugukoresha cyangwa ugiye kunkoresha? Byose tuzafatanya, tuzagenda twumvikana gake gake. Ndi kumva tutakumvikana rero, ubwo ntabwo mbishaka, ntabwo nabaka. Biba bicyoroshye iyo umuntu atarakuramo intwaro imwe mu ntwaro umuntu aba yazi. Karyungu, ugenda umwereka aho abika igikapu, ariko gira va, ariko umuntu azajya aza ari umushyitsi narangiza yitwaze igikapu. Kado, uhita uza njye kukwereka akazi ukora.